n'inshingano z'intego ari yo gukora amategeko yo gukurikirana ko ikora bya guverinoma birimo gukorwa neza tuzakurikirana ikora bya guverinoma tubaye amafaranga agenewe gufasha abana niba akoreshwa neza niba ari n'ikibazo tugikemure niba ari ruswa abayiriye bahanwe n'ayo mafaranga agaruzwe tuzabikurikirana tushyireho n'amategeko abereye kugira ngo n'abana bacu bakure neza mu burezi naho twagaruseho tuvuga yuko muri gahunda yacu y'uburezi n'ubundi ishingiye ku mahame atatu ari kuri mwarimu ari ku munyeshuri ari no kuri programme kuri mwarimu gahunda yacu ni yayindi yo kongeza umushahara mwarimu kugira ngo yigishe ameze neza ku mwana gushyiraho programme bije ifashe umwana kugira ikintu arya saa yine akanywa igikoma kimo amata noneho saa saba umwana akabona ifunguro rihagije ririmo indyo zitandukanye indyo wavuga z'intangamubiri z'intungamubiri twakwita balance diet noneho utwizera ko umwana wariye neza wariye ikintu ku manywa atafite adashonje aziga neza agafata n'ikindi kikajyana na programme tubanziza ku rurimi rwigishirizwamo tushaka kugarura bose kuva ku bana bo hanze kuva kuri primaire umwana wese wiga umwana wese wiga yaba ari uwo kuri universite yiga bo bareba kuri universite kandi bakuru cyane ariko kuvuga muri primaire secondaire gardienne gahunda ikabaho ku buryo umwana wese wiga agira iyo funguro yo ku manywa ndetse narinjize kuri kijyanye n'indimi programme ya bilingualisme ikagaruka ku buryo indimi zose igifaransa n'icyongereza byakoreshwa wa mwarimu wize mu gifaransa yigisha mu rurimi yumva kwa kujya kumubwira kujya kwigisha mu cyongereza atacyumva agatanga ubumenyi butuzuye kandi abuzi kubera ko ururimi rwa mucyanze none tukuva yuko hari icyo mubona umuntu yavuga ngo iki impact yo kwigisha indimi nabi kuri ireme ry'uburezi ryirwa rivuga umuntu yavuga ngo hari aho bihurira gupfa ko hari yego cyane cyane kuko umwarimu yize mu gifaransa ukamushyira mu cyongereza kujya kwigisha icyongereza atakizi ukamuha training y'ibyumweru bibiri kugenda wigishe ibyo wize biology mu cyongereza ntabwo bishoboka nuvuga ngo bwa bwenge azi ntashobora kugwigisha ku transfer bahita ku transfer kugira ngo abuhe undi muntu ntabwo bishoboka niba undi mwana none baragenda ugasaba kwa kundi bashyizeho gahunda yo kwimura abana gusa abana bakabimura watsinze wese bakapfa kwimura kubera ko nuba yigishije nawe yabicishije ibintu batabyumvise neza byarangira wa muntu warangije agize no gusaba akazi ni wa muntu usanga n'ubundi atazi no kwandika letire isaba akazi mujya mubibona nyine abantu bajya kurangiza universite batazi kwandika gusaba letire isaba akazi bajya no mu kazi kakabananira ugasanga kandi barize bafite impamyabumenyi so ibyo byose byateje ikibazo cy'ireme ry'uburezi tumva kubisubiramo cyane cyane ko dufite n'amahirwe y'uko minisitiri wacu w'ububanyi n'amahanga arimo kwiyamamariza kuyobora umuryango w'abantu bavuga ururimi rw'igifaransa na francophonie bavuga ati minisitiri nayobora uwo muryango kandi nawe afite inshingano zo guteza imbere ururimi rw'igifaransa natwe rumva bizaduteza imbere kugira ngo gahunda yacu turimo kuvuga nayo ishyigikirwe cyane cyane ko bishyigikiwe n'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda umuntu yavuga rero ngo kwica ireme ry'uburezi byahereye muri minisiteri cyangwa se mu bapanga gahunda z'imyigishirize niho byapfiriye n'ubundi muri gahunda yo kwihindagurika rya gahunda y'uburezi harimo ihuzagurika kambyite gutyo barambabarira ariko buri kanya njye nige butare hari ibindi habaye amashuri atandatu yisumbuye abanza abaho ubusizi abaye icyenda ubigeza kuri cumi na ibi gahunda ziba zihinduka buri kanya ugasanga noneho niyo umuntu yavuye hano akajya mu gihugu nk'ikibugande bashaka nabo bagushyira bikabananira ugasanga umwana bamusubije inyuma kubera ko ntabwo biri kuri sitandari imwe ni muri east africa twifuza ko ibintu bihuza n'ibindi bihugu bikaba ari ibintu interinasiyonari wava hano ukajya muri kenya ntiwagire umuntu ugusubiza inyuma bavuga ngo ntabyo wize wajya muri congo ntibagusubize inyuma bikaba ari ibintu bisobanutse nta kibazo gihari n'abavoka bava hano barangije kwiga ubwa avoka iyo bagiye i bugande ntabwo bashobora kubemerera kugira ngo bakore akazi k'ubwa avoka bamubwira gusubiramo kandi yarize afite ubumenyi bwose kuko gahunda ntabwo ziba zihuye neza so turifuza ko ibintu biba bisandari umuntu ashobora kuva hano akajya gukora muri kenya ariko n'indimi nazo zikadufasha kugira ngo ntushaka kujya gukora muri congo ntagire ikibazo kimuzitira umwaka urashize urenga mwiyamamaje n'ubundi mwahataniraga umwanya w'umukuru w'igihugu ntibyabahiriye uyu munsi icyizere mugifite umute cyangwa se muragikura hehe nk'uko noneho abanyarwanda bo muri kunyura hirya no hino bashobora kubaha icyo cyizere mu gihe umwaka ushize bitaryabahiriye wenda wabihuza no kutubwira wowe ushize ku ijana ugereranyije iminsi irimo iragenda igana ku musozo kurangiza kampeni icya mbere ubushize twari twiyamamaza umwanya umwe gusa wo kuyobora igihugu cy'u rwanda kandi twari turimo kwiyamamaza n'umukandida wari usanzwe ayobora igihugu cy'u rwanda kandi amaze imyaka akiyobora mu by'ukuri byari bigoye cyane kugira ngo dutsinde
ariko ubu ntabwo turimo gushaka umwanya umwe turimo gushaka imyanya 53 niyo rimo iri kwiza twavuga rimo gushakwa buri muntu wese agomba gupiganira twebwe tubonyemo n'imyanya 10 gusa irahagije indi 43 gatwara n'abandi bivuga yuko ntabwo ari umwanya umwe urimo gushakwa arishaka imyanya 53 abayishaka turi batanu turi imitwe ya politiki 5 n'abakandida bane uva ubwo tuvuye ni 9 dasi muye myanya 53 n'abantu muye imitwe ya politiki 5 n'abantu bane twese ntabwo twabura mu myanya ya dukwira kugira ngo tugire muri iyo nteko birashoboka ariko cyaje wari umwanya uyu umwe gusa so aho niho dukuri cyizere kandi aho dukuri cyizere nuko dufite programme politique nziza ikunzwe n'abanyarwanda kuko twe turi abavugizi b'abanyarwanda tubwiye ibibazo byabo kandi tukabishakira n'ibisubizo byabo kandi nabimwe twavugaga byinshi byagiye bikemuka tutagiye no muri iyo nteko none twizere ko abanyarwanda bazaduha icyo cyizere tugiye mu nteko tubavugiye neza none bikemuke neza aho tuvuga uyu munsi na karere ka gatandatu tugezemo tuyamamaza acyari utundi turere 23 navuga yuko umunsi wejo wari mwiza cyane tuyamaze mu karere ka Rubavu na Nyabihu twagize witabire buri hejuru cyane abantu bari mu bihumbi barayitabiriye kandi barabyumvise neza cyane ariko nahano Kamonyi nabo abantu bitabiriye bizagenda neza cyane cyane yuko n'abayobozi b'inzego z'ibanze batangiye kugenda babisobanukirwa nawe meze nka mbere aho batabyumvaga babuza abantu kuza tugenda bisobanuka gahoro gahoro n'abaturage bazajye babyumva noneho bazihitiremo uwo bashaka Iyo banki izafasha cyane gukemura ikibazo cy'imirimo nkaba se ndihangira imirimo mfite igishoro bashyizeho ikintu cyita BDF BDF nayo isa nkaho nayo ari ikintu kigoye cyane kugira ngo uzabonemo amafaranga nuvuga ngo iyi banki umuntu ashobora kuzagenda ari urubyiruko urangije kaminuza ukaba wowe kukorera umushinga wawe cyane cyane ko 95% by'abanyarwanda batuze n'ubuhinzi n'ubworozi nuvuga kandi nabo banyeshuri bazaba barangije cyangwa se abantu barangije ngo ibiryo n'ababyeyi bamwe babafite nibiryo bafite inkoko bafite amagi barayagurisha niba yaha abana babo tuguma kubigisha ati ya magi niba ufite 10 ane yasige mu rugo abe abana babo bamere neza niba urugurisha 6 gusa tukagira tubigisha tukurikirana tubongeramo na bije hanyuma abanyabuzima baraharingira ngo barabikora mwe n'ikindi kintu ntago